Kuri jyewe numva nkurikije n'amanota dufite nkurikije numva kuri jye rwose nta shiti naranezerewe kuko twabirangije facile. Yego twarabyishimiye kuko urabona twaratangiye abatoza ni bashya, abakinnyi benshi ni bashya, byose byari bishya ariko umusaruro tumaze kubona uratugaragariza ko imbere hacyo ari heza. Intego yacu ni yayindi, ni umurava w'intsinzi. Urebye uko abakinnyi bacu batari bamenyeranye mu y'amezi ashize, ubu noneho imbere barumvikana baramenyeranye, numva ko umusaruro uzi kuba nka kabiri. Yego nibyo, turacyafitemo imyanya ine itanu, dufite imyanya ndetse tukaba dufite na chance. Abakinnyi bacu hari abo tugomba kurambagiza, turimo kurambagiza, ibyo byose muzagenda mubimenya. Gahunda kwerekeza Zanzibar muri Mapinduzi Cup, tuzahaguruka itariki 29 kuko dufite umukino wa mbere itariki ya mbere. Muri izi nomero z'umwaka nabanza gushimira abafana bacu uko baduba hafi, bahora hafi ekipe yabo, barayikunda. Nkababwira ko bitegure rwose bakomeze kuba hafi ekipe ko bazanezerwa kurusha. Aba rero mbifuriza Noheli nziza n'umwaka mwiza muhire, bazagira ubuzima bwiza, Imana izabane nabo mu byo bifuza byose, cyane cyane kugira ngo ikipe yabo izatere imbere turi hamwe nabo. Ngira ngo nkuko mubyumvishe team manager ekipe ya Peri Football Club abigaruko cyane muri interview y'umunota umwe wabanje, ngira ngo umunota umwe urenga ni team manager watangazaga byinshi bitandukanye ku myiteguro y'ekipe ya Peri Football Club, aho yatangaje ko ari n'abakinnyi benshi b'abanyamahanga barimo n'inyamukaragira mu kibuga cy'Kasimi Tutu. Ekipe irimo irarambagizana nabwo yaduherezaga ishusho nyayo yuko ekipe ya Peri Football Club iri kwitegura Mapinduzi Cup muri rusange. Kugeza kuri uyu munota imyitozo muri ekipe ya Peri Football Club iri gukorwa n'abakinnyi bose yaba n'abanyamahanga bari barahawe igihe cy'akaruhuko bamaze kuba bagaruka muri ekipe muri rusange. Kugeza kuri uyu munota abakinnyi bose here kuri Vita Mbama agiye muri Nigeria, here kuri Binjema ataje muri Cameroon ndetse n'abandi batandukanye bose bagarutse mu myitozo, ubwo turabara abashibubu ndetse nabo ba Pichu bari bamaze igiye mu biruhuko iwabo mu gihugu cy'u Burundi, bose bagarutse muri training muri ekipe ya Peri Football Club bari kwitegura urugendo rwo muri Mapinduzi Cup. Birumvikana ni team manager Prito Eric Nazinda amaze kuba adutangariza ko n'ubundi nkuko nawe babyumvishe amaze kuba adutangariza ko ikipe izaguruka kuri 29 na cyane kifite umukino birumvikana ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa mbere ni kuri Bonane. Ni umukino ugomba kuba hariya kubera hariya muri Zanzibar, birumvikana ikipe ya Peri niho igomba kuba yerekeza. Ni Peri yagiye muri Mapinduzi Cup ku butumire bwa Federasiyo ya Zanzibar nk'uburyo n'ubundi isanzwe ikoresha itumira amakipe aturutse imihanda yose cyangwa se amakipe aturutse mu mahanga. Uyu mugabo rero akaba ari ushinzwe ubuzima bwa hafi ndetse n'ubuzima bwa buri munsi bw'ekipe ya Nyamukaragira mu kibuga cy'Ikasa Imitutu, akaba yatuganirije ku bijyanye n'ubuzima bw'ekipe muri rusange n'uko ibintu bimeze. Mwabyumvishe ageze ku bakinnyi bashya avuga ko hari abo ekipe ya Peri Football Club iri kurambagiza. So ikintu gihari Peri Football Club n'ubundi ifite gahunda yo gukongeramo abandi bakinnyi n'imyanya byibura nk'itatu cyangwa se ine, nubwo babiri bamaze kuba binjiramo barimo Eric Tegeya ndetse na Mbonyi Mwamitayiba bagarutse muri ekipe ya Nyamukaragira mu kibuga cy'Ikasa Imitutu. Kugeza kuri uno munota rero ni Apr ikomeje imyitozo yitegura irushanwa rya Mapinduzi Cup. Ikintu kikigoranye kugeza kuri uno munota ni ukumenya amazina y'abanyamahanga bari gukora imyitozo cyangwa se bari gukora test muri ekipe ya Peri Football Club. Kugeza uyu munsi bamaze kuba abanyamahanga bagera kuri batatu, nibyo abanyamahanga bagera kuri batatu bari gukora test muri Nyamukaragira mu kibuga. Biteganyijwe ko haza n'abandi abo bose akaba ari abazagegezwa mu irushanwa rya Mapinduzi Cup. Apr ikareba koko niba baba bakinnyi bari kuri standard iyo ku rwego rwo hejuru, bizatuma ekipe y'ingabo z'igihugu yitwara neza muri Mapinduzi Cup, na cyane ko ekipe izitwara neza muri iri rushanwa izahabwa amafaranga agana na miliyoni 50 z'amafaranga y'u Rwanda.
Hano agara amafaranga make ya kuri equipe nga APR Football Club. Izindi updates ni ngo kuri uyu mugabo Prince Buregeya. Prince Buregeya wegeranye na Yunus y'inyuma ya Ombolenga Fitina, numwe wasore bari baragize ibazo by'imvune, ariko kugeza kuri uyu munota akaba yamaze kubagaruka mu myitozo na equipe yose muri rusange. Ni mu gihe yabanje gukora utwitozo ku ruhande dukeya cyane kugira ngo arebe ko yagaruka na fitness ijana ku ijana. Akaba rero yatangiranye yatangiye imyitozo muri equipe pe gururu birumvikane equipe yose cyo bita full team training. Bakaba rero ubakomeje na ba Claude barakize n'ibizana madani nawe yagarutse mu myitozo yuzuye ya equipe nkuru. Birumvikana ko na equipe imeze neza, na equipe iri gukora ibishoboka byose kugira ngo irebe ko yakitwara neza gatanu kuri gatanu. Ubwo icyo musabwa n'uburi no kuyiba hafi bukayiba imbere mukayibana nayo nkuko team manager yabasabye ko ibyiza biri imbere. APR iri gutegura ibintu ubishya byiza cyane, ibintu bikaba birushaho kugera biba uburyohe. Nayo babwiye buraza kugihangana karuka ke gripe karanzoze bukoro, ariko ya ni imitsi biraza gushira. Ndombo sportif rayira kuri bishoboka byose kugira ngo izi gripe ezize gushira. So ikintu gihari n'ubu ngubu kikigoranye na hano hose no kumenya nibande bari gukora test muri nyamukandagira, nibande bari gukora test. Ibi nibyo bintu bigoranye kurusha ibindi bintu byose bishobora kuba byarabayeho. Uko kumenya amazina y'abanyamahanga no kuvugisha abakinnyi ba equipe APR Football Club bano basanzwe, birangorana ko bakubwira ngo runaka yitwa gutya. Ibi biba bigoye cyane, ariko tugomba gukora ibishoboka byose tukamenya amazina yabo n'ubundi, kuko byanze bikunze agomba kumenyekana. Na cyane ko wenda dushobora kuvuga tuti lisi zasohoka ejobundi kuri 2029 birumvikana ni kuwa gatanu nibwo bazerekeza Zanzibar. Dushobora kuzabona abakinnyi bajyanye na ekipe APR, byose tuzabireba, tuzamenya amazina yabo bakinnyi. So tuzabimenya byinshi. Abakuru yarahari kandi tugomba kuyamenya nta akabuza, tuzagira tuyababwira ndetse abazira yabo bakinnye ko n'abakinnyi batatu muri mu kigaro gikurikirana aza kwereka video yabo bari gukora imyitozo. Urabwe muraza kubabona bwose, abakinnyi ubona ko bafite gabari, abakinnyi babo basore ubwo harimo nimero 6 ndetse na nimero 8. Muri abo rero nimero 8 nkuko nabikubwiye n'ubundi hari abandi bakinnyi bateganyijwe ko bazaza by'umwihariko muri ligne yataka. Ibintu bikarushaho kugenda bigenda neza ndetse n'abakunzi b'ekipe APR Football Club bakanyurwa na resultats za nyamukandagira mu kibuga kikasa imitutu aho yabere ndetse n'uburyo ibintu bigenda bikorwa. Ubwo mu magambo ya team manager mwabyumvishije yavugishije ukuri ko hari abakinnyi ekipe APR Football Club n'ubundi iri kurambagiza. So tukaba tugomba gutegereza tukareba ese koko ibingibi bizaherera he APR za APR izashyiramo abakinnyi bangana gute, ese bazaba bafite ubushobozi bumeze gute kugira ngo turebe koko niba APR izaba ari ya kipe ikomeye kandi ihangana ku ruhando mpuzamahanga. Ubwo byose nibyo tuzaba gutegereza tukarebera hamwe n'ubundi tuzabona amazina yabo ndetse na liste yabo izajya hanze muri Mapinduzi Cup. N'ubundi tuzagenda tubona amakuru ndetse ayo ekipe itatanze. Abakunzi b'ekipe APR Football Club mwebwe icyo musabwa ni ukubara natwe, mugakora subscribe, mugakora share, like na comment, n'abandi bakagenda babona byinshi bitandukanye ndetse bakabona aho bazajya bakura amakuru yabo mashya. Ibintu birushaho kugenda biba uburyohe. So kintu gihari rero mugubane natwe, mujye mumara amakuru mashya kuri nyamukaragira mu kibuga kikasa imitutu. Ubundi ibintu bikarushaho kugenda biba uburyohe. Nimukomeze mugire ibihe byiza.